Alright, nyuma ayuko tuvuye muri mucegeranyo cyangwa se mu makuru ajyanye na coronavirus ahanga duse twinjira muri the play vuba vuba murabizi ko twebwe ari amaraso nyine aba yihuta cyane ni Tesi ni Blaze ni Colombe ahangaha tuba turi the play team ahangaha ni ya chipe nyine no butatu butagatifu turi kumwe na Trezor ndetse na Jeff Kuhanga bw'ibyuma kugira ngo umukomeze mutubone neza ahangaha tuje twihuta rero amakuru ni menshi reka manze suze abavandimwe hano kwanze swag eh ngo nayafunze bisikaba tutwe tumaze kunyura ariko muri alcohol uje nta kibazo kirimo ubwo nuko udashaka kudusuhuza ahubwo eh ubwo wanze gukaraba twe tumaze kugufata fresh air tumeze neza uko byabimeze kose Michael ama virus yose yapfuye ubuse kwinjira tuvariye hanze bitazuje nta undi muntu nasuhuje kereka ubwo wenda wowe niba warantu bigeze ukora anyway coronavirus ni deal ni irahari ni deal ya danje ino boro mwana irarenze urupa iyi boro ni kuvuga ngo abantu bari gupinga ngiki ngiki ariko ebana niba ari precautions niba ari biki ingamba zose zafashwe tuzikurikize exactly man ni ngombwa ahantu ugeze niba bavuze karaba intoki ebana karaba kubera ko ibintu byafashe neza pano gukaraba wikiza umuntu ugira gutya kugira ngo yitose gusa kandi mu byukuri niyo bifite akaba kandi ngiye ukuntu ndi kubona ino situation ukuntu imeze niba abantu ku munsi ngira ngo BTM TV turi kubana mu bijyanye no kujya batanga report daily report ugasanga barerekana buri mu gitondo saa 6 nimugoroba ariko niba saa 6 berekanye nimugoroba kiyongera 5000 kusuguru mvara abantu bakeya nyamikino ahubwo twirinde ngiyewe nicyo nifuriza abanyarwanda tugume turi safe kuko natwe abakunzi bacu nyine baba ahangaha badukurikira urumva ko dukeneye abantu badukurikira nyine apana ko bya bindi twagira ngo dukurikirwe n'abarwayi abantu bakiri bazima biyiteho mu byukuri niba ari ugukaraba ukaraba ubishaka apana kwikiza niba ari kudasuhuzanya kuki wumva wasuhuza umuntu kandi uzi ko bimutera ikibazo kuko biri kose niba uri kwirinda uri no kurinda n'abandi ikindi na na excellence yaberetse campaign y'uburyo ushobora gukaraba neza umuntu tukashira urimo n'abagenzi bacu b'abanyamakuru baberekanye ukuntu ugomba gukaraba neza ugakaraba amazi meza n'isabune ugategereza isabune ikagushiraho neza nta bintu byo kwikiza mu byo kuri this virus is serious it's damn serious Tesi amakuru ni menshi cyane nago twakwibanda kuri coronavirus dore kusanga coronavirus iri mu bintu bimwe nkeka ko bidakomeye cyane usibye nibyo ngibyo hari abantu bakeneye kurelaxa kuko abantu bose birirwa bavuga kuri corona ikiganiro ni corona hari n'abantu batari nakana gato ko muri buduka tazi kuvuga kari kuvuga byibaze nyine ngo corona virus hari sister wanjye bahaye 5000 ngo ageze kuva saa 12 kugeza saa 2 n'igice z'ijoro atavuze corona babimuhe biramunanira yo urumva ko ni ikintu giteye ubwoba ahanini ko abanyarwanda dufatanyije twayitsinda cyane ko hari n'abantu benshi batari no gukora ariko twebwe turi hano kugira tubafate neza nyine tubakubite bya byishimo nk'uko iteka ryose twabibasezeranije uno munsi turaje rero tujye guhera hano i Kigali mu Rwanda nyuma yuko twitoreye iminsi mwiza wa mbere ndetse bikavugwa n'ibintu byinshi ahangaha nawe yaje kugira byinshi atangaza mu rugendo rwe rwa minsi urumva ko ni ibintu nabyo turi buganireho cyane ndetse ukanabivugaho cyane wowe nk'umukobwa kubera iki nk'umukobwa ari je wanga kumura ku managinga wenda kuko ku managinze anyway as a joke ushobora kuvuga uti wenda uramanaginga umubiri cyasura na managinga n'iki byose nibikorwa hari ibintu ushobora kwanga nago nshaka kukubera manager nk'umuhanzi bijya bibaho mu banzi twara babaje kuki wowe udakunda manager hari umuhanzi ni pasi ninde manager kenshi ushobora gusanga ku managing music n'umubiri managing yes umva korombe ibyo bintu surumva ari sawa aha ari sawa so hano nawe yaje kugira ibintu byinshi avuga so turabikomozaho tureta tujya twihuta cyane muri Tanzania nyuma yuko umugabo umwe witwa Harmonize akoze igitaramo ndetse bitari byemewe ibindi bitaramo byahagaritswe ariko we aza kugikora ndetse na nyakubahwa mukuru wahoze ari uw'igihugu cya Tanzania aza no kukigaragaramo Jakaya Kikwete turaze kuganiraho rero byinshi cyane reka duhite twihuta duhere kuri Miss Rwanda ho n'umwanya waducitse ubu twemeye kujya turinda abanyarwanda virus bagomba kwigendera kure tuzaya twemera dutange 15 min aba banze bari ukuntu gahunda imeze cya nibyo kabisa aha Tesi amakuru ya Naomi bimeze gute amakuru rero ya Naomi kigali nuko yatangaje ko agiye kwibera manager we ku giti cye ari post ya postinze kuri Instagram page yiwe ari leta igaragaza ko this time
ari agiye kwikorera ku giti cye akimenya muri projet ziwe wenda ntago byinshi biravugwaho kuberako ntago tuzi exactly impamvu yaba yatandukanye wenda cyangwa se atakiri gukorana na management team yarafite ariko mu byukuri ntiyigeze acika intege cyangwa se ngavuge ngubwo management bitagenda neza ngiye kubihagarika yakomereje ntiyacikine hari abantu bagiye bacikinga bavuga ngo abahakazi nawe ngwe baragukene can I be your manager ariko njewe nk'ukuntu njye nabibonye iri abaruwa ya Jezo mu masaha 9 abantu ntago babyumvise kimwe ariko niwe misi ubundi no event event but bamugize bakomeje baramukomeza usabigeraho iki we are proud of you turagusupportinga niba iki wenda like wenda nuko twebwe ino misi yo kwirinda n'iki no gutuma wenda tutanduzanya ntago twamutumira cyangwa dutumire na Prince Kid ya Prince Kid irindi zina sinigibuka niwe nyiri Rwanda Inspiration Backup numwe mu bantu niwe nyirayo kwanze urumva niwe wari watsinda isoko niwe wari wamutoye yamanacinze ba hall ya benshi cyane abamisi benshi so iki kintu cyatumye n'abamisi bitinyuka niba wowe uri miss tesi ubaye miss ndakumana jeans nta gushaka kujya igisenyu no munsi ntabishaka uri kwibaza icyo kintu ubu nawe ashatse avuga ati ngiye wenda ngiye Swiss reka nigire muri deals ari twa mu byukuri abafite icyo yishingikirije kuko uru rugendo rwo kugira ngo implementing a project ntago ruzamworohera buryo ufite support from buriya management nibi gutekerereza actually wowe urababwira ati I want this bakagufasha kugera urumva rero kuba yabyitekerereza agashaka n'uburyo na resources zimufasha my implementation ziyo sakayabona exactly nyeka ko nyeka ko afite nagiye kure afite ikintu yiringe kandi gikomeye kuko yes kuko ngira ngo njewe miss watorwa wese namwemera cyane ko abayatowe ariko hano Naomi we akoza agashya nzi ubushize Aurore bamutora ngira ngo niko kantu kanabayeho nawe higeze kuza mutuntu twudu conflict bijanye n'uko abantu na Colombe yes na Colombe yes usanga rero aba miss bitinyutse ari uyu wenyine ubikoze bivuga ngo afite plan B niyo byaramuka bifelinze ibindi byo bimwe twavugaga ati nabandi bakobwa barebereho bitabire Miss Rwanda if you have a project go for it watorwa utatorwa kuko bifite akamaro bifite n'icyo bizageza ku banyarwanda ntago ari just kugira ngo bikore ikindi wenda n'aba miss babijya gamo babona ko bitaza ni wenda tuvuge nk'aba first run up cyangwa se second run up cyangwa se wenda miss popularity nta wamenya bose bakomeze kubera ko project wari ufite ibyo byo byose yaratsinze exactly bivuga ngo anytime wabonye chance nawe yatambuka usho no kuyipresenta Banque Populaire tuvuge wenda cyangwa se yindi mishinga ikomeye bakagufasha kubera ko ufite na link yes hari ubara amenyekanye ariko benshi kwa kundi kwa kutagira ni nka destiny yabo kudakurikira destiny hari ukuntu nk'ubu nkawe tuvuge uri accountant mwiza ariko ugasangura umunyamakuru ni kubera gushaka ikintu runaka kugira ngo kigire yeah of course rero niyo mpamvu Imana iguha mugisha gato yari mu isezerano tunajua just believe me Colombe Colombe yize guteka What is it? Agitabura kandi wenda umwana arafite na face nziza ugasanga ngo yibana myaka 23 ubukwe okay natwe abajama turekereje urumva ariko reka nkubwire niba uri umukobwa iki ni cyerekana ko cyenda balance tangiye no kuzamuka urumva nta bya bindi ngurantekerereza akubonye ibaruwa reka Jeff adufashe wenda n'abantu bayirebeho kare turi mu kesi anayibasobanureho gakeya kuko ni mu kajwi k'umukobwa urumva wenda ubasobanureho gatoya ni mu kajwi k'umukobwa kugira ngo abakobwa bitinyuke uyu mukobwa njyewe nubwo yari yagize 12 ya niba na rimwe sinzi na tatu oya ngenda mufana ngenda umufana we byatari na Colombe aramukunda byatari urumva ariko turamukunda arije wese ko ikundi aba miss nundi banyuriremo twumva kare nahoze ndeba nyine kuri kuri lettre yanditse cyangwa kureba se sinyatiri iriho cyangwa ntagiriwe ariko umuntu utinyuka kuvuga ngo yanditse ngo this is to inform the general public that Miss Rwanda 2020 Miss Naomi Nishimwe will be
responsible of her own management. Yes. Regarding her responsibilities, project initiative, na going to claim neza. Appearances as Miss Rwanda 2020. Mm. This decision has been taken to show, to allow her to focus on her project. Niyo twagarukira aho ngaho. Niyo twagarukira ariko yasoje neza kugika cyanyuma yavuze ngo Eva na mumenye ko izi mpinduka zihise zitangira immediately na bya bindi ngo ndajya ngo ntabyo kumvikana. Nta negotiation like akakanya nje nshizi baruwa hanze nyisinye. Mumenye ko nje namwe gahunda urukumva no kwimenya. Ibintu nk'ibyo ariko that's a good spirit. Nabandi bantu bagomba kubirebera. Heka ko ari ntambwe nziza. Plan A yanze you go for plan B uko biri kose Imana iragufasha. Hari giye sinyeka ko Naomi ari umwana ufashe umwanzuro. Buri yabanje kugisha n'ababyeyi afite ababyeyi. Buri yabanje kubabwira ati se bimeze gute. Ari wenda tuzanamwegera. Ni usanga umuntu yifatira imyanzuro. Nago nyeka ko yayifata kuko hari icyo contract agirana na Rwanda Inspiration Backup bavugana hari ibyo bavugana no kuvuga ngo contract yabo ukuntu ipanze bishobora kumurega turemera that's true so impamvu baba batinye iki kintu cyangwa si impamvu ndi kubiha gaciro kanini nuko mu bigaragara neza ntago yikanze ko contract izamufata arayizi buriya ni kwa kundi wifata ukavuga uti yewe kama mbaye sha ndagiye ikizaba ubwo niba ari miliyoni bashaka nzahembwa kwezi kumwe nyibaye nubundi nayihembwa niba ari 10 bashaka nzahembwa amezi 10 ariko ntabwo twazamuhamagara kuri call ya turamukora video call turebe ko byacamo tumuvugishe tumu recording kuko iki cyemezo kimwe nkuko ashobora gukwepa itangazamakuru nacyo kirashoboka no nabyo birashoboka cyane ko nta n'ibindi bintu byabibanjirije twagiye kubona tubona letter puff na wenda nta makuru mabitwamenye nta kuvugana nabi ntaki wenda ari kibyihisha inyuma dore ko turagegeza dukontakte wenda CEO wa societe yari yatsindiye isoko ryo gukoresha Miss Rwanda twumve nitwumva nta kibazo turi ku mwana kugiti cye nawe tumubaza icyabimuteye uretse ko ari n'uburenganzira bwe ariko tumwifurije amahirwe masa kabisa akomereza aho ngaho kizere ko proje izagira icyo impactinga kuko ari byinshi afite buzatuma bicamo ya byinshi nibwo butuma utindi bwami probably ko afite byinshi cyane buzatuma utindi bwami alright reka duhite rero dusimbuka tuve kuri Miss Rwanda ariko tumwifurize amahirwe masa nyine azahaharonke cyangwa se azahirwe mu buzima bwe bwose reka duhite twihuta duhite tujya hano muri Tanzania ni mu gihugu cy'abaturanyi dore ko naho urukwikango rwa coronavirus rwahageze ndetse n'ibitaramo cyangwa se amakanisa n'ibindi n'imisigiti birahagarara ariko hari igitaramo cyari cyateguwe ndetse dusubire n'inyuma gato Harmonize numwe mu bagabo bavuye muri Wasafi Records agira cyategura igitaramo i Burundi mbere ya album launch abantu baravuga bati nta kizaba urumva isi rugarijwe ariko igitaramo kira amahirwe rega yawe ntago ariyo yanjye rimwe nzahaha we nturuhahe urumva Harmonize yari Bujumbura ahakoze igitaramo ku itariki 8 urumva abaragikubise kimeze neza dore abantu baruzuye Harmonize abaje yiyambara ikintu cy'igisarubiti abarabikoze hari no mu minsi wari ucyambaye muri party yabereye Gisenyi bita 90s kimeze nka neza abasha cyambaye umupetero bakubise konseri ebana ku itariki 8 ibirarangiye abantu bakivuga ariko Harmonize ya konseri yo kuri 14 ni runo gatandatu ushize ubizaba urumva rero bossi we wahoze ari bossi we Diamond Platinum yashatse guko yari yaranze contract zose ubundi muri Tanzania kuko bari bamuhaye ibyo bita ngo color paint bari bamuhaye byinshi cyane ariko contract akavuga ati nzazikora mvuye muri tour yange ya Europe Europe corona ibigezeyo virus bihagaritse ibitaramo bye umusore agiye gutitiza Tanzania dore ujye ureba ukuntu abantu bamera nabi Harmonize
ku itariki 14 igitaramo baragikoze. Ariko nje ikintu kiri kunshimisha cyane nuko hajemo nyakubaho. Muri sale nziza bamwe. No mu fan wiwe. Byahata. Kuva mbere. Nago avuga hari amakuru bari bari kuvuga ngo ashaka yabwiye ngo amuneze kujya ngo Aziya mamaze kuba umuyobozi w'agace kamwe muri Ego. Tanzania sinibuka uko kitwa ariko bigaragara ko yamukunze cyane bitewe na yandirimbo yaririmbye yitwa urya gute aririmbamo ibintu bya Tanzania ngo sigo si yahisema gufunira sinibwo hari ndirimbo yarafite kwa ngwaru ariko ahindura mu makora kuko ejo ndere no kurimba mu nteko ishinga amategeko rwose yaririmbye umusore wanje tanyura neza cyane wenda Jeff yadufasha akatwerekereza kuri album launch ndirimbo zari zigizeho gatoya tukazitera akajisho hari album launch urumva indirimbo ze ziranatangaje indirimbo yagize ya mbere yise bedroom ni indirimbo yatumye abavuga buryo nyine gahundi meze neza tugitanda refresh sojwa yegi uri mu gitanda ufite kuko ise uvuga wiyongore ufite igitanda ni sawa naje kubwira Colombe igitanda ni bon kusanga ariyo ndirimbo amonize yabanje urumva uyu muzingo we rero yahise ashyiramo umugabo bita Bana Boy ashyiramo Falls ashyiramo Emirade izo ndirimbo tutazi tugiye kubona ubu ashyiramo Mr Blue ashyiramo Lady JD ashyiramo abantu benshi babahanzi ndetse urumva ko ari afroist nkuko yabivuze kubera iki niba afrobeat tuyimenyereye muri Nigeria yahizenye muri South Africa can't wait. So, izi ndirimbo zose yavuze ko nubwo aba high audio muzingo ufite video. So, izi ndirimbo rero mu kuzaploadinga zaploadinze bidatinze ku munsi rwose ewejo dore ko hari ejo mu rukerera ni nka ko nabyita kubera ko urumva uyu mugabo burya nta kintu. Ni kuvuga ngo yaravuze ati ngenge muri concert, avuye muri concert ni yaryana. Ite uploading direct ukumva ko umuntu udasanzwe arakora mu arakora bya atari indirimbo nziza rero yajeho yise uno akabara nayiririmbye Jakaya Kikwete former president akavuga ati mana yanjye yaraje namuririmbisha kuri microphone nako ajya avuga uno kandi uno yashatse kurimba ki uno tu urumva ko aba president n'aburya sometimes je no mugabo ubuta type bazaturimbisha ari byo tutaye kandi ugasanga uri kwikaragana Uno, eh, Uno, yaguzi meaning ya Uno, ni kiuno. Ni kiuno ashakaga kuvuga, kuko yaravuga gati, Jakaya iko na ki Uno boss. Yebana, Colombe ki Uno. Uno, direct kuri bimwe by'abatama bajya bavuga from day Uno nyine. Ariko Harmonize yagaragaje ibintu bi professional, kwisaha neza avuze gutangira concert yari itangiye ndetse niyo kwisoza yari irangiye. Hagari umwanzi wenyine wari kuririmba hari kuririmba Mwana FA hari kuririmba Mr Blue hari kuririmba AY Tanzania hari kuririmba actually yagerageje no gutumira Wasafi nubwo batigeze ba respondinga ku butumwa bwe ariko ngiye nkeka kari n'ikintu kitari professional ni beef kugendera ku byahise iyo umuntu afashe decision yo kuvuga ngo ndarekeye gukorana doesn't mean ko mu bundi buryo mwakorana ubushize hano Faiza aratubwira ukuntu yarekeye gukorera muri label but still akorana na bari abahanzi bose abafite project kandi umuziki ugatera imbere rero niyo mpamvu n'abandi ikintu ngiye mbona kuri Wasafi Wasafi birengagize Harmonize nawe kuri documentaire yabazanye yese avuga za miliyoni 600 bamuciye yavuze ati miliyoni 600 z'amashiringi nazi bahaya aba basore nta kibazo dufitanye ntacyo dupfa njewe Evan mwanze kuntahira ubukwe kandi koko Harmonize yakoze ubukwe Diamond nigeze agera gapfizi buri yagira umuco mubi nge ne nacyo kintu kibabaza niba akunda rino bya beef buri yanje sinzi kandi beef ni nonsense kubera nta kintu bimaze Anyway, yeah, nibyo tujye twemera umuntu wakoze. Ese gapfizi ni ukuvuga. Yakoze jeje gele byose tura gele ngo ni longolongo numvishe ari umuntu wa watari ishya ari ibintu nk'ibyo gibyo. Gusa gapfizi wenda reka tumureke kubera ko concert yayirebye buriya njye kuntu naketse. Buriya yohereje mu petara mu streaming live kuko ko Diamond nago ari kugutwira concert. Yaci kwatese. Kubera ko buriya iyo tari kureba competitive byari kuba nta gufita mu mwana wa rese. Ko biri kose uravuga teka ndebe pete kuntu nakoze concert abandi bose baziyagaritse ariko warayikoze
iciyemo ni ukuvuga ngo ku itariki 14 coronavirus yari itaragera muri Tanzania nicyo gitaramo cyonyine cyanyuzemo yari nk'umunsi mukuru muri Tanzania ariko we birihariye kubera ko hari abantu byanze ko biba kandi ko bitaragera mu itarahagera we rero ikintu cyanshimishije conseil ya Monize yarabaye ku isaha 8 z'ijoro abarasoje amagara Jacques Kikwete president kuri stage ni former president ariko ni bimwe mu bintu byamushimishije abamweretse umwana mweretse ku isaha amubwira ati ariko pre ubundi ubona narahisemo neza cyangwa ni bimwe byabyishimo ibi byishimo urabona nzabishobora cyangwa wenda abantu bazamfasha ariko wenda nananirwa Colombe yanamufasha ariko uno mugabo Harmonize afite umugore mwiza afite album nziza yayise Afro East arayisohoye rwose ku isaha 8 aho ngaho bari bahagaze kuri stage biba biciyemo fresh Jakayati mwana wanje imana izabahe kubyara no guheka cyane ugamona izi nawe rero ntatinzamo ati baby nyakantu ngongaje kuba efada ati baby nshaka kuba papa dore nari naratinze ariko rero nibyo gapfizi nagari ubyara wenyine reka na Harmonize abyare none turebere rimwe gapfizi amaze kugwiza isi uburyo papa w'amahanga Harmonize gapfizi yibahiriza ijambo rya bibiri I know ako rero ako umva ariko wowe chef n'uzi bibiri ya cyane nihe muri bibiri yanditse tubyare tugwiza isi ra Diamond we darabyaye ni papa w'amahanga niko tujye kuzamwita ariko Harmonize nabe papa wenda w'umwana wa Sara wenda cyangwa we papa w'ud cyangwa aba papa w'ud azabyara aba bapeti bo ndasalamu cyangwa umije ngana avuka bahita mutwara muri Tanzania naho buriya ndizera ko azavamo ikintu kizima rero ahangaha yabwiraga madamu ati queen it's time to be daddy ahangaha ni ikintu yifuzaga nyine kuva kera none agiye kuba papa ahangaha anyway aka kanun keza kuko yakavuze ubwo yaragiye kuva ibujumbura basoje concert buriya wenda shobora kuba hari ukuntu ibyishimo byamubanye byinshi akavuga atari kuzi ko kiri buze no kurenga none umupapa kiri burenga umufana kiri burenga umufana urumva anyway uno mwana nakina baye ntatanasha ntasara anyway aba bana bameze neza ntatanasha ntasara ntacyo yamuryanye mu byukuri nta siku y'umwana uyu mwana ni correct kabisa you love I love inchi nawe disi uno abana babazi kusubiza naga ariko kunubwira umunyarwanda kazi tudi let's make a baby wonder ati kwe gahita shonga kana atariko nkuyu ngo yari kuneza abantu gute reba umwana ati sun Ubwo tesi bati tesi let's make a baby ati ndakiyabye itubutuka nibyo kwishimira rero reka babyare baheke dore ko yamaze no kwibaruka Harmonize buriya Afro East nicyo kintu kuva yava muri Wasafi yaharaniye kwereka Diamond ko intambwe azayitera yayishoje so nabyare yanze gutera inda ndakeka ko Harmonize abyara Imana imu umubebe mwiza kabisa kubera ko itamo wa mubebe murakeka kabyara ndakeka kabyara kubera ko reka nkubwire agiye kumara umwaka numwe mu bahanzi babaye committed ku bintu bya wedding abantu benshi babahanzi nibyo twavugaga ubaza King James ngo WhatsApp my brother of the girlfriend ati mbifunze ho umutwe ati mfunze umutwe so Harmonize yakoze ubukwe hari yashize umwaka urenga n'igice akoze ubukwe sibyo na Sara n'ubukwe kuva yava muri Wasafi n'ukuvuga avuye muri Wasafi ukwezi kumwesa ko rubukwe kwezi kutuzura ni iminsi hafi 20 ningaye ariko nta muntu wo muri Wasafi wagaragaye byaranatangaje ikintu bari abantu bari connected cyane so nje numva ko iyo friendship yanahagarari nje bimeze gutyo n'uburyarya so hano Harmonize azahaharo yego nje nicyo namwifuriza nk'umufana we kabisa Diamond ndizera ko concert ya muryohe nawe erega mujye mu Harmonize nakomeza Diamond nakuna tarebira concert kuko nukuvuga ngo ni ibintu yakoze nyuma yuko avuye hehe muri Wasafi Harmonize azakora Diamond ajya agira n'isoni zo kujya studio cyesa gusa gapfizi nawe n'umukozi aha reka duhite twihuta cyane dore ko n'amasaha ducitse duhite none dukora akantu uko kugira ngo wenda turebe kuba staff benshi ukuntu barimo barwara coronavirus ndetse n'ukuntu n'akantu katarenze iminota 3 kubera ko umwanya waducitse hano Idris Elba mushuti wawe nanjye ndamufana cyane ariko uburyo yafashe video anabwira n'abandi bantu bose ati this thing is serious mumenye kwihitaho mukarabe mugira isuku ati maske burya si nkifasha cyane ariko kugira isuku nicyo cyambere musuhuzanye n'ugira ute
umugore we nabonaga asa nkaho yihebye. Sabrina ni umukobwa mwiza bamuzi, ariko wabonaga yacitse intege, yabanje no kuba board kuntu ngabo ari kuvuga ariko akajya yikiriza. Ni umukobwa ahora agasekana, umugore mwiza w'icyitegererezo, ariko kuri iyi nshuro umugabo wararwaye. Ariko nkeka ko reba, urabona ko yakonje, kandi buriya ububona ko Idris ntabwo yifubitse, ntabwo yifubitse. Urabona ko ibyo aribyo byose umugore yumiwe, kuko nawe ntibaramupima, ntibazi niba ari yes. Nawe buriya ntabwo bishoboka, buriya they are kissing, they are still kissing. Urumva buriya rega umugore n'umugabo barapfana, sunajua barapfana. Tesi buryo umenye ko bino bintu byanyu mwigeze byo guslayinga, uri kumva, ukumva kuta umugabo wawe niba yafashwe na corona, utamwegera utamugaburira ngo he nge ndaba muri apartment mwiyorere, nawe izagufata. So umugore n'umugabo basezerana karamata, kereka mwebwe niba ari iby'iminsi itanu. Hano rero ni nk'akantu keza kabayeho, dore ko yahise amwerurira, nawe ukabona yifatanyije nawe. Buriya nawe babahumeye ku mwuka umwe, corona nta mikino. Buriya abantu avuye arara musoma ati bay mwana, none ukuntu situasiyo zimeze se, ntabwo byoroshye. Ni ibintu rero bibabaje kuba star. Niba ino ndwara yatangiye kwadukira abastari, twebwe noneho turaba gute? Mu bitekerezo musenga Imana cyane, ifashe Africa ndetse ifashe n'u Rwanda ndetse n'isi muri rusange, ariko twihereyeho kubera kujya gutera uburezi ngara bwibanza. Nico cya mbere. Hano wenda DJ Colombe azaba umwe mu bantu barama, ndetse azagire kobwa na hungu, ndetse anagira ubuvivi n'ubuvivure. Hari umuturage wanditse numukunzi wo mu Rwanda, ari kibazo numuturage wo munyarwanda, yanditse ngo muraho ikanombe amazi ni ikibazo, ibido igura amagana, ni mutuvugire twirinde indwara like nta mazi bafite. Icyo wenda ni ikibazo abadukurikiye, hari uwabadukurikiye abishinzwe ku kibazo cy'amazi. Usibye ni Kanombe hari uduce twinshi tutarimo amazi, uva ko noneho nta mazi ahari. Ikibazo cya virus none yirukanka cyane, iriruka kurushaho. Nkeka ko abantu babi Kanombe rero ubwo ngubwo tugiye kugenda tubagendera kure, ariko bavuze ko kubatabariza. Oya, ubuzima ni ku giti cy'umuntu. Hano Kolombe tuvugishe ukuri, wamugendera kure ariko kumutabariza namutabariza, kuko ndi kuri ikintu navuga ni uko ndi kuri TV. Hari abanyarwanda bari kutureba, hari ababishinzwe. So Kanombe rero bagerageze babafashe, usibye ni Kanombe n'ahandi hantu hose bahagere barebe muri rusange uko byifashe. Kabisa, kimwe n'abantu babaza gasanze za Nyacyonga, ubwo ni mu bice urenze za Gatsata ukomeza hirya na hano urenze za no kuvuga hano Kagugu ugenda Batsinda, ana hana amazi bigoranye cyane. So amazi rero ni ngombwa muri iki gihe. Yeah, sure. Kuko urasanga uvuye kuri moto, anyway, mbere yuko uterura umwana wawe niba uvuye mu mugi, karaba intoki. Nicyo cya mbere. Nicyo cya mbere. Nizera ko wenda n'abandi ba star benshi tujye kubabwira twamara igihe bamaze kwandura, ndetse dore ko na Trump bari bamuketse, ariko umupapa burya niba ari ibyatsi bihe sinzi, ariko basanze ari muzima. So Imana ihabwe icyubahiro, ndetse n'undi wese agendere igikorwa cy'isuku. Aho ugiye hose wibuke ko nta gukoranaho, ubuzima ni ku giti cyawe, nta muntu mu busangiye. Yego kabisa. Reka rero dushimire abantu Tesi. Reka dushimire abantu bose badukurikiye, bahaye umwanya ikiganiro cyacu. Nizere ko mukomeza kwirinda namwe Blaise na Colombe. Ibintu byo gusuhuzanya no. Ibintu byo gusuhuzanya ubuzi. Reka duhite tubireka ibintu byo gusuhuzanya, tujye duhana high five cyangwa ni za bless up. Tubifurije rero umugoroba mwiza, mukomeze kuryoherwa na gahunda za BTN.